Ibihe byiza mwese mu kw'icyanga 250, ndabashimiye cyane cyane. Reka ya gahunda yacu yo gutembera igihugu, reka uyu munsi noneho bajyane Kamonyi, nanone bereka ahazwi nko ku Mana y'abakobwa. Mugumane natwe, twihute cyane. Turaza kumenya impamvu hiswe ku Mana y'abakobwa, imva n'imvano ni iyihe, byavuye hehe, byakomotse he. Tuza gushaka abantu bakuru nituhagera tuganize ayo mateka. Amateka y'u Rwanda ntabwo akwiye gucika, dukwiye kuyiga, abakiri bato bakayamenya, bakazayasangiza abakuru, nabo bakazayasangiza abato nabo bamaze kuba bakuru. Nibyo, ni ayacu, aho twaba turi hose tugomba kuyiga. Tugiye kuhagera. Yego, turahageze naha. Murabona habona igiti cyiza cyane, reka twinjiremo. Yego, ni aha bita ku Mana y'abakobwa. Urabona ko ni ahantu hameze neza cyane. Dore igiti cyitwa ikigabiro cy'umwami. Ni muvumo ariko, ikigabiro cy'umwami. Kuki bahise ku Mana y'abakobwa? Igiti cyiza, ahantu ubona, ahantu hakeneye kwitabwaho, ahantu heza hafite amahumbezi, hahora hatoshye. Ubona ko ari ahantu heza cyane cyane. U Rwanda rufite ahantu rufite amateka. Ahantu heza cyane. Urumva ko n'inkoko ziza kuhatorera ibyo kurya, rwose ahantu ku Mana y'abakobwa. Igisigaye ni ukureba umuntu mukuru akatubwira impamvu, imva n'imvano, kuki bahise ku Mana y'abakobwa, byakomotse hehe. Mugumane natwe mpaka tumubonye, tumugeraho, turamuganiriza, tubwire imva n'imvano. Gumana natwe. Hariya kuhita ku Mana y'abakobwa, hariya hazaga abakobwa, niho bakoreraga b'abashurushefu, bakajya kujya kwigisha abandi mu cyaro iwabo, noneho bakahatakira ibyibo, bakahabohera n'ibintu batwazaga imyambi bitaga imitana, noneho bakahabohera n'imisambi y'abatware nyine bakoresheje ubusuna n'imamubuzi, noneho bagashyiramo intamyi, bakabuboha nk'uko baboha ikibo. Ntabwo baboheshaga nk'iyi migozi barimo kuboha. Bahaboheraga? Barahaboheraga, bafataga baboshushe bakajya kujya kwigisha abaturage b'iwabo, noneho abo bakobwa rero bakabaha abarinzi babo bakabagemurira. Niho bakoreraga, niho babaga bicaye. Bahita rero kuma igiti cy'Imana y'abakobwa, nicyo cyabiteye, kuko babaga bakwiriye hose, aribo bazaga kwigira hariya kuboha imisambi, gukora imitana bazatwaramo imyambi bagiye kujya ku rugamba, noneho bagakora rero n'imisambi no kuhatakira inkangara. Bita ku Mana y'abakobwa. Ariko nabwo kandi byatewe na Rwogera, niwe wabahamagaje ari umwami, ati bajye baza nyine bakorera iyi mitana hano n'imyambi, batake ibiseke, batake n'inkangara za kera. Yari ku ngoma ya, reka mwibuke, ya Rwogera. Rwogera. Nicyo gituma rero nawe bamusingiza ngo ni Rwogera. Yari yarogeye, kuko abashurushefu bose bamumenyaga, ntabwo bamupfaga gutwara atabazi.